n'ubungubu agitegetse mukundana cyane. Arakunzwe ku buryo budasanzwe, azwi cyane ku mazina ya Dr. Nsabi, ariko amazina ye nyakuri ni Nsabimana Eric. Nsabimana Eric yari kuri momo. Akaba yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, avukira mu karere ka Musanzi mu ntara y'Amajyaruguru, akaba ari umwana wa kabiri mu muryango w'iwabo. Umunyarwenya Nsabi arakunzwe cyane ku buryo uwabonye video ye atabura kumwenyura bitewe n'uburyo yihariye mu gukina. Uyu munyarwenya Dr. Nsabi akaba yarize mu mashuri abanza ya Bwuzuri, naho icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye yize kuri Karenzi Secondary School, naho icyiciro cya kabiri cy'ayisumbuye yiga kuri Muhoza ya mbere High School. Mu mashuri yisumbuye yize ibijyanye n'imibare, ubutabire ndetse n'ibinyabuzima, aribyo bita MCB mu rurimi rw'Icyongereza. Iyo akina amenyerewe mu myambaro idasanzwe, harimo ingofero mu mutwe, ikote na karuvate bitagira umwenda wo kwambariramo imbere, ipantaro y'umukara ndetse n'amarorirori cyangwa se runette nk'uko uri kubibona. Tutibagiwe n'inkweto izi twita boda boda, ku buryo aho ubonye iyo video cyangwa ifoto utamushidikanyaho. Uyu mukinnyi w'umunyarwenya Dr. Nsabi yatangiye gutera imirabyo kuva mu mwaka w'ibihumbi 2017, ubwo yatangiye bwa mbere gukora komedi zitandukanye, ubwo yatangiye bwa mbere yinjiye mu gusetsa no gukina kuri stage nyuma gato yo kurangiza amashuri ye yisumbuye. Afite ababyeyi bombi, mama we na papa we. Ngiye bateguriye byinshi kuri uyu munyarwenya uzwi nka Dr. Nsabi Ndi Ntagara Delphine. Ngo wayikaze umenye byinshi kuri uyu munyarwenya ukomeje gutwara imitima y'Abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bo hanze y'u Rwanda. Niba utari umuzi byimbitse, uyu munsi uraza kumusobanukirwa. Uyu musore ufite impano yo gusetsa abinyujije mu gutera urwenya, mu gukina inkinamico muri sinema nyarwanda zitandukanye n'ahandi. Ngo ni ibintu yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2017, aho yakundaga kwitabira ibikorwa bitandukanye byamuhuzaga n'abantu, bityo bigatuma agira icyo abereka binyujije mu gutera urwenya n'ibindi. Aha twavuga Ikirezi Group, ngo bari mu bantu bamufashije kugira ngo azamuke. Twamubajije ibanga akoresha mu gutambutsa ubutumwa abinyujije mu byo akora nka komedi, gukina filime, kwamamara n'ibindi. Dore uko yasubije. Ni ibintu bitangaza cyane iyo uri kubikora, urumva hari ahantu nyine wenda nk'iy'abantu bagukurikiye nyine biba bisekeje abantu, abantu nyine barishima bagaseka nyine ku buryo wowe uba wikarumenye na mesaje kandi gatambuka neza. Ni irihe banga ukoresha kugira ngo ibyo ukora abantu bari kukubona babone ubutumwa, baseke, bishime, ariko wowe mu by'ukuri ukaba focused ku kintu uri gukora nyine, nibigutwarira attention yawe wenda kugira nube waseka cyangwa ngo nawe uvuge si ibi bintu ninge uri kubikora nyine ku buryo wikaruma kugeza aho utanga ubutumwa ushatse gutanga cyangwa ushaka gutanga. Ni iyihe tekinike ukoresha cyangwa biriya bintu byo ubikora gute? Ubwo bumenyi mbifiteho bwo kumenya ngo ibintu ngiye gukora ndabikora mu buhe buryo kugira ngo bisetse abantu cyangwa se binyura abantu babyiteho. Ndakeka ndamutse mbikoze nanjye ubwanjye nkabiseka cyangwa nkabikora nabi, bashobora kutumva neza icyo nashatse ko bumva, ubwo bakabifata nk'ibintu biri aho biciriritse. Ariko kugira ngo nabyo ubwabyo bigire agaciro, ni uko ugomba kubikora uri seriye. Noneho umuntu wese ubirebye akibaza ukuntu umuntu akora ibintu ari seriye, ariko nyine bikaba ari ibintu bigamije gusa. Umuntu akibaza uburyo bikorwamo, nawe ubwo akabona ko hari irindi banga byinshi nyuma. Ubwo buryo bwo kugira ngo abantu babyumve banabihe agaciro, cyane ko niyo umaze kumenya ko ari akazi uri gukora kandi kagomba kukwishyura, nyine ugomba kubikora nk'uko bisaba. Uyu mugabo tugirana ikiganiro yatubwiye ko mu byo akora byose akora akabikorana umuhati. Ngo byamurinze kwiheba cyangwa kumva ko ari wenyine, ngo kuko bituma yisanzura kandi agatanga n'ubutumwa bw'ibyo ashaka kugeza kuri rubanda ndetse no kwigirira icyizere cy'ubuzima. Ngo mu bintu bijya bimushimisha ngo nuko muri uyu mwuga we cyangwa muri uku gusetsa kwe, ngo bimufashe kuba ahantu hose yisanga akisanzura no kutagira impungenge y'ahantu agiye, ngo kuko usanga aho agerageza kujya bamwisanzuraho, ngo cyane cyane iyo agiye guhura n'abafana be, ngo ni ibintu bimushimisha cyane. Uyu munyarwenya Nsabi ngo kuva kera mu nzozi ze ngo yahoze yifuza ko yazajya atambutsa ubutumwa cyangwa ibitekerezo bye abinyujije ahagaragara. Uko yifuzaga kubikora neza ndetse no gutambutsa ubutumwa binyuze mu bitekerezo bye, nuko yabonaga hari ikintu yabwira rubanda. Twamubajije niba ibi akora bitamutera ipfunwe, dore ko kugira ngo abikine neza agomba kwisanisha nkabyo. Dore uko yasubije. Ibi bintu urabikora kandi ubikora unabikunze, ubona imbogamizi uhura nazo mu gukora ibi bintu ukora, mu gutanga message binyujije muri comedy, ese
igihe watangiye watubwiye ko watangiye muri 2017. Ese wenda kuva icyo gihe gushyika ubu ngubu nta mbogamizi wenda ujya uhura nazo ibiguca intege muri gukora izi komedi zawe? Bo imbogamizi zo zirahari, urugero naguha ako ni ikintu gikunze kuba no ku bandi basari benshi batandukanye, gukora n'ibintu byawe byose nta kibazo ariko ukaba uri wenyine. Nimvi ko iyo akazi karangiye ko kuba uri kumwe n'abantu birangiye, urongera ukagaruka mu isi yawe, none ugasanga muri yasi yawe uri wenyine na wundi muntu muri kumwe. Mu matangiraho imbogamizi ni rero zisanzwe, hari ubumenyi buke ku bintu uri gukora, ari byo bishobora gutuma abantu babona ko ibyo uri gukora nyine nta cyerekezo kibirimo, bitewe n'uko ibyo uri gukora uburyo uri kubikoramo ntabwo buri professional nk'ibyo abantu baba basanzwe bamenyereye. Ikindi ni ubushobozi buke, amafaranga. Iyo umuntu ari gutangira gukora nta bushobozi afite, aba afite ibitekerezo mu mutwe we, ari kuvuga ngo nshaka kuzakora ibi, nshaka kuzagera kuri ibi, ariko ugasanga ikibazo afite ni amafaranga. Kuko amafaranga iyo wayashoye mu bitekerezo watekereje neza, ukora igikorwa kizima. Ngo nubwo ari umunyarwenya ngo mu nzozi ze yumvaga azaba umuhanzi, ngo iyo aza kubura amahirwe yo kuba umunyarwenya mwiza, ngo yari kwerekeza mu kuririmba akaba umuhanzi. Ushobora kuba nari nzaba umuhanzi kuko nabyo ndabikunda, kandi uteka urugero ndi wo kuririmba ntabwo ari urugero rutangaje, ariko ijwi mfite mbiririmbishije ibijyanye naryo ngo. Kandi muri ibi bintu akora, ngo nta muntu n'umwe yifuje ko yabikora nkawe, cyangwa uwo yareberaho nk'umuntu wamwinspayarinze cyangwa rurumodo we, ahubwo ko ngo yahoze yifuza ko nawe yazajya abikora neza, ahubwo bakamwigiraho, ngo kuko abo yabonaga bose yifuza ko hari icyo bamwigiraho aho kubigiraho. Nta muntu n'umwe wamwinspayarinze ngo mvuge ngo nshaka kuzaba nkawe, ubwo njyewe uwo nabonaga wese numvaga ahubwo njye uwo nguwo nshaka kuzamurengaho, noneho bigatuma namufatiraho kuvuga ngo this is my role model. Oya, ahubwo ngavuga ngo ujya akora njye nzabirengaho buri birenze. Ariko tugarutse kuri inspiration, buri muntu wese ukora, yaba uwo tuzi yaba n'uwo tutazi, mfa kuba mbonye ibintu byawe gutya bikanca mu maso, ntabwo nabura igitekerezo na kimwe ndikuraho. Alo Sheri. Dr. Nsabi ni umuntu ukomeje gutwara imitima ya benshi, si urubyiruko gusa ahubwo ni n'abantu bakuru ubona ko bageze mu zabukuru ariko bagakunda ibintu akora akisanisha nabo. Dr. Nsabi abantu benshi bamukunda bitewe n'uko yisanzura ku bandi bantu, usanga bamukurikira cyane ari abana batoya, urubyiruko, ababyeyi bakuze ndetse n'abandi, ugasanga bose bashishikajwe no kureba ibyo akina kuko birabasetsa, kandi ubona ko ari umuntu wisanishije n'ibyo ari gukora. Ngo Nsabi ngo yize amashuri 12 abanza, ngo niyigeze agira amahirwe yo kujya muri kaminuza, ngo nubwo bimeze gutyo ngo ibyo akora biramutunze kandi nawe akabyishimira bikamuhereza amahoro, ngo kuko nibyo bayumva ashishikajwe gukora kurusha uko yajya ahandi hantu hashobora gutuma atabona ibyo yifuza. Cyambere cyabayeho yatumye icyizere cy'ubuzima bwanjye kiyongera, kindi ngira amahirwe yo kumenyekana ku buryo ahantu hose najya muri uru Rwanda nyine nabura abantu banzi. Urumva niba mfite abantu banzi ahantu henshi biragoranye ko hari ahantu nagirira ikibazo cyangwa ngo hagire umuntu wumotere uko yiboneye, byagorana. Ikindi ni ku buryo bw'ibyo ninjizaga ubu ngubu biri ku rugero rwiza rushimishije, nditunze nunze n'abandi, urumva ni ibintu byiza, kandi nayo n'impinduka igaragara yabayo. Ikindi nahoranaga inzozi zo kuzabona platform cyangwa se wenda urubuga rwo kunyuzaho ibitekerezo bindi mu mutwe, cyangwa se wenda ubutumwa nshaka kubwira abantu. Nahoraga mbyifuza, yumva ko hari ibintu byinshi mfite kubwira abantu ariko mu buryo bunyoroheye, ntabyishyuye cyangwa se ntabishyizemo imbaraga nyinshi.
Ngo nubwo uyu munyarwenya hari ibintu byinshi bitandukanye agenda akora ngo hari abantu batabyishimira abandi bakagenda bamuca intege bitewe n'ukuntu akina agerageza kwisanisha n'ibyo akora bamwe bati ese urabikora byakumarira iki ese uburyo uba wikoze amagambo menshi amuca intege ariko ibyo ngibyo ngo nabyitaho kuko ngo arabizi neza ko hari benshi abafasha mu mibereho yabo ya buri munsi utabonye ibyishimo ahari ngo akagerageza kubimuha nta kiguzi Nsabi nono ni ikintu we utumwa wagenera abafana bawe hari abantu bagukunda hari abantu bagukurikiye ni iki wababwira ikintu cya mbere nababwira iyo hataba Imana ntabwo byari kubaho kuko ugereranyije hari igihe nanjye ubwanjye ndi inzira byaciyemo nyine nkabona nta mwana w'umuntu wanyahongongo dore ndabishimye bigende gutya hariho mitambagira n'inama abantu bose bashaka kugira icyo bageraho cyangwa se nubwo tutagera kure ariko tukaba mu buzima dusobanukiwe nanyuzwe nabwo ubwo ari bwo bwose ubwo ushobora gukena ariko Imana yabyemeye cyangwa se ukanakira ariko yabyemeye ni ukuvuga ngo mu buzima bwacu nyine tuyishyire imbere ababyemera nibo bwiza abatabyemera nabo ubwo ibyo bemera nabyo babishyira imbere ikindi kintu nababwira abafana aho bari bose upfa kuba ureba ibintu byanjye ukumva uranyishimiye uko unyishimira urebye ibintu byanjye cyangwa se wumva ibintu byanjye nanjye niko mwishimira iyo menya amakuru ko hari ngayo nguko ku munyarwenya Dr. Nsabi niba wakunze ikiganiro watwandikira kuri 0789 9902 81 ukaduhereza ubutumwa inyunganizi cyangwa igitekerezo njye wabateguriye byinshi kuri uyu munyarwenya ndi Ntagara Delphine mbifurije guhaha mu karongo.